Não. E quem nunca tá de estega, mano? Não, é muito bem arte. Eu não sei se você está fazendo isso. Jerekan gib ramusane nimba pfuye bro mbese tuza ni wigira umusaze baragufunga kandi singiana nawe hanyuma sinabwo twaturi ku nyuma kwa twaturi ku mwese nyine tuza urabona ko twaturutse urumva none we tugiye ku kwirengagiza mena nta kintu cyagize cyo cyabaye nje uramusane mwana nje ndakubwiye tumurebe urabyanze tuza nyine no nitujya kumureba ubwo nitujya kumureba barahita menya ko twari turi kumwe tuza turaza gusubira mu kanya none se turasubirayo abandi nibaza natwe nibwo turi buge bandise baze abandi bari buze kumureza kandi kwigira umusazi baragufunga uhigira ubwoba mane w'ibipanika nange ubwoba ndagufite nuko ndi kwihagarara n'ese ubugira ngo tujye bajye kudufunga noneho ureba twatorotse naroshize neza ko dufite uri kugira ngo ajye kudufunga tuza wikigira umusazi tuza tugende urumva tubande tubiteze iboro urumva tuzigabane ndakwereka aho nzibika ndaguhereza izabe zanjye ndazibike njye sindazibika nimbona byanakomeza sinari njye no kuzigurisha nibone amafaranga nishakira amafaranga shiri wanjye rero mba rero twumvikana simbishije mbabarire mbese mama niwe wamwita shiri mbabarire njye se ndi mama wawe ariko mbona uzi ukuntu njye nindi by'ukuntu wari ugize uwa danje mpamvu njye reka nkubwiye ba joshi si wabona bamuhera ntubabona bariya bose njye bariya bose bajya banyandikira mama instagram nk'agati huzo ukabata amapa ejo ni kimwe naje natwe gucata komeza njugaze ngaho mbwira no ndi muziranye uko wandikira ukamurya sino oy aha ngaho reka ngurukiye urworoshye ntona marina ndi kumubona marina buriya mpaye marina wundi twari n'inshuti fo ariko buriya njye nanga akavuyo agira kuko marina nubwo naba ari akayobe marina afite ukuntu mana agiye akantu kazaga mu buzima abriya mpamvu njye nkubwira ati rero buriya nikundira Priscilla bisa ana mufite agatari kajya kumera kimwe urumva nubwo abaha siteti ariko buriya muteye kimwe bivuze ngo abahanzi bose barabazengurutse ariko nyine wowe buriya no kuganira nawe hano ku ishuri ni ukuguha agahiti ntabwo nakubeshya rero si ugira ngo bariya ngo ba misi ngo batuye hano ku ishuri bariya bakuruta wapi komeza injugaze ntabwo kujugaza ahubwo buriya nakubeshya ariko bwabanye injuga mani njyewe niba uzi ngiye gutera injuga ntabwo utera izirenze uri gukora iki wowe se ntabwo nakujugaza mwana uri gukora iki se turi kuganira tuganira nubwo uri mwiza ariko nanone ntabwo wakigeza bikira mariya ariko nyine uri mwiza ariko nyine uri mwiza tu ndabizi kandi urakoze besto enga besto ariko buriya ntabwo ubizi rero buriya ntabwo ubizi kuko abesto ariwe bavamo basheri beza tutega motari cyane mbabarira nta bintu by'abamotari amafaranga asigaye agukira igitabo none se nta mafaranga ufite fayine twari kunsuhuza neza usigaye wirata muri iyi minsi amba ha mega ibintu byo kwirata se neza cyane shava none se ari mbese ku cyambaye ni foma ntabwo ubona ko wikendi yatangiye nabikuramo mu kanya mpande ndagira ntabwo siwe twe turi gupanga diri zifatika wowe urabona cyambaye ni foma ariko urabizi ko tuba duhana ngo ari guhita ndutira aho tugahita tugenda wumve nkumve yesi ko nagushakaga ahubwo mba se dukumburane nyine ubwo amande naje dukomeze iyo diri bro narebe neza ko ugifite urumva
hatajya n'umuntu ubwira ko twanahuye aho ugenda ukibiga kandi ayime inyungu zawe nese ushaka kumbika iki bintu ntazi imana ndabanze ndebemo ndabike wowe nturebemo kibike gusa urumva karatagira umuntu ubwira kugambanira isi ni ibisasu ntasasu ni ahantu harimo inyungu kandi kindi atagira umuntu ubwira ko njye nawe tugeze tunahura urumva ugenda ukibiga uriya nabyadanje ntabwo abyitaho nese sazi ko tuba turi kumwe nabyadanje uragenda ukibike noneho njye ndaza kukubwira uburyo tuza kuzikina urumva tukagira ute kandi nawe harimo inyungu harimo n'amafaranga menshi amafaranga menshi bro kuko ibintu utari gushangwa ndebe utari gushaka kumbwira ubwo si bwo babivuga byaba ngombwa wajya ubirara hejuru ukarara wenyine nta muntu umenye gahunda iyo ari yo ese kuko unyizeye mani asa subizi ko uri umuntu wanjye wowe wowe reka ngende nkizane urumva noneho nimara kukizana wowe tujya kukibika si byo ngo utegereze hasi yambaye ndaje wowe tuza agakenda ahita mbanza sohore kuzawira abantu ese simudari ya nkora iki nkora iki kigikize se kwa ngukunda nzabizire nkunda bibiki nyine ubundi unenga iki muri makirenga iki unenga iki ntabwo se nani isoni igira ntabwo nagisoni zo kugukunda pe nkunda bibiki ufite kubivuga rega nanjye ntabwo ari njye wabihisemo ninde umutima wanjye wahisemo gukunda umutima wawe kontrolirwa nande nawe kuko naraguhariye ngewe se ndi mutima wawe iyo mbona dukwiranye ahubwo hari ikosa nagukoreye basi ni cyose cyo mutwigira basi ndamutse nkingira nakigira ku bwawe waba waranakinkeye njyewe siko urwaye pe hariya urambabaza siko urwaye njyewe urambabaza siko nasomye ese basi wishimira kumbabaza hajya uvuka iwanyu ni uvuka irusizi ntasomye biga ariko si ukunda abantu b'i kigali abantu b'i kigali ntega nanjye kigali ahubwo se kaburimbo urayizi urusizi aba kaburimbo nta kaburimbo iwacu haba ariko mu mujyi wacu haba mu mujyi wanyu uri kumbaza ikintu reba urugendo rurimo kugira ngo ugere aho nyine basi mbabarira nta mbabazi zihari nta kintu turi ariya ndagukunda nkundamo ibiki ese ukunda umuntu cyangwa ukunda ahantu aturuka ibyo birakureba ujya umbabaza ariya ujya umbabaza ahubwo kuki ufata umwanya wo kubabara ubabara kubera ngewe nta kintu mpangana reka ndagukunda komeza ubundi nta kibazo nta soni ariko se ariya ariya ni iki mbabarira ujyanye n'uvuga ukuntu uri na kuri uri kuvuga izina ryanjye wowe witwa nde banyita serije nta n'isoni ntabwo nzi muzi serije nahise kungukunda ni ubwa mbere ko tuvuganye ntabwo ari ubwa mbere tuvuganye kuko njyewe niyo ndyamye ndakurota reka ongera uryame urakire kundi ahubwo se izozi zazashira gute ahubwo se zizigera ziba impamo umunsi umwe zizaba impamo ntibishoboka ariya utari muzima ugerageza basi uvuge amagambo utazicuza gusa ndagukunda ntabwo icyaba cyose njye nzakomeza nihangane gusa ariya ndagukunda komeza wihangane basi wampobe indi inde njyewe ngo ubone uyu mubiri nkuye ni uwawe aha ariba ariya ariya aha rero ntabwo wahoye kuko ubu wagira ngo ukuntu uri kugenda n'umuntu yamenya ko ufite kugenda wemenya ko ari gahunda rigamba ngiye gukubita ikintu kibanza tukareba ureba iki njye nakubwiye ngo ugenda ukibike gutya hatagira n'umuntu umenya ko ugifite urumva gishobora kuba cyariye n'imikuku ariko byataye aho zanumvuyeho zitabate nayo muri kongo ariko shabyihorere ni ibanga wowe icyo nkubwiye ni ibanga wowe kigenda ukibike ubwo ndaza kukumenyesha izindi gahunda sibyo mbamana ntituza mikina no mu mafaranga uzane ibintu by'imikino ku mafaranga utazazana ngo uzaze ugomba kubara gutya ari menshi wituza bitarangira bro ariko kora ikosa urabizi se nta mikino njye nyine kuri boro zanjye ziba zamvuna ese kuki wenda wenge waba wizeye mana wepo wesha ubwo dukumburane sawa
What?